Fungura! Positioning, positioning! Garuka garuka gufasha abandi Fasha abantu fasha abandi Abantu ababo nta nameze atanashize Ako bamwe namwe mwababonye bakomeye Oya vango ababo ni nko nkameze umunani tubamaranye ubundi tufite ikintu cyicuro cyo cyari gihari cyicicaye nabakobwa nabandi ada 17 itakoze uyu munsi yakorako dukoresha test abo dupfa kukwakira uramuzana tukamutoza tukareba babatera no musigisha twamusigisha kontra nta kibazo abo te ntabwo dushaka abantu bo mu biryo bamwe bo mu mavuta kugabanya amavuta gusoya shaka abana babatara zavamo abakina fungura marikaje abandi mufunge Hassan sawa Yikujyana sawa Hassan Egera Raj uwo niwe mubi nkababonye Vuba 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 turanagari twese byose agenda Naga neza Imbere arasubiza bari inyuma kandi sha Hassan uzikoraho fungura tugere byose imbere yarebye baro yaba abantu aba tubona ko nyine batangiye nabo bangana nabo ababona bo bamaze abantu babo ngaba batoya bamaze amezi umunani nabara batoya bo hepfo aba ni bo tumaranye igihe vuba Raja arabatsinda kandi kandi Raja arabatsinda sawa byusa Chaga igitego njaga ibitego sha ntivendige neza anazira ko mwakwize kunaga nagira inyuma refa I mean jya mwizamu we jya kunaga baruri yacu Hassan jusa fungura cha uje imbere kuri atake nuza Kristo ajya zano ku Rwanda imbere ntukasubize bari inyuma sawa kuramo kina kare mukire pass mukire pass pass good sawa win oh sawa hakibazo Mkine possession, possession. Marking, marking. Marikaje. Pass, bagireho. Barayibaha. Surore siko bayibatse. Kumuhagaze byusa pass muri penalty. Sa byusa nta kibazo. Komeza. Komeza. Kashuji jure kura barigiye. Sawa, sawa, RC. Marikaje, marikaje, mubagireho. Raji ntaba kina ni kina vuba fungura byusa mwanya wa byusa sawa kurabaro mufugane uriye byusa ntakota atake nshaka Baru hasi we. Baru hasi. Rupangisha nyine. Pangisha mire. Raji kibanza ni wogeye gutera. Ureba hantu miri ni nahantu garide ahagaze.
ushobora gutekereza kuyipasa cyangwa se kuyishotera siko bimeze Ardo hagarara hantu hamwe Fungura babutse cyo kwanza bagende Kina kina Kandi umenye gufungara se zawe Aza kugugusha Komeza ubarira renga Niyacho byusa muri ye ngusabe baro imbere byusa Vuba passe fungura ikibuga mukine Kina avantage Kina win Sawa sawa